Ikaze kuri Kevin TV, kora subscribe. Dutangiranye n'abakobwa babiri hano, umwe ni umukobwa undi ni umugore. Ni abavukanyi, babana mu nzu imwe. Bazanye akana hano barakajugunya, bagateretse hano bisa nkaho batagashaka, barimo kugashinyagurira. Ako kanya hahise haza igisimba, barishima ati: "Kikurye, kikurye, n'ubundi utubuza ibyishimo byacu." Icyo gisimba cyaraje kirasama ngo kirebe cyarya akana. Aba bakobwa baraje, umugore na murumuna we, barishima cyane ati: "N'ubundi yatumaga tutitabwaho, amayawurute, amapiza, byose niwe babizanira, ahubwo bajye babituzanira." Akana hano kagize ubwoba, hahita haza marayika ako kanya karimo gukoma amashyi. Disi ni ikibondo n'igisekeramwanzi. Marayika yahise ahinduramo udukoko n'imishwi yatwo, arangije natwo aratwirukana. Ba bakobwa bakomeza hano baslayinga, birata, binyonga ngo uriya mwana turamujugunye. Marayika ako kanya yahise azana umutima mwiza cyane n'ubwira bwinshi, aterura ka kana kacu hano disi, arakabwira ati: "Humura, biraza kumera neza, kandi ukoze wese azabibazwa." Abandi baguma hano ati: "Mfasha hano gutya nkwereke twibyinire, n'ubundi ibyishimo byacu uba bitubuzaga, twamutaye, twamujugunya mu bishingwe." Hanyuma bahise baza bafata agatambaro ka pink n'ubundi kajya gusa umutuku, bagakoza mu irangi ritukura ngo bajijishe, babeshye umugabo ko umwana basanze igisimba cyamuriye, bakabona agatambaro yari afite kabaye amaraso. Hanyuma baratangira bariririshwa, umugore na murumuna we bararira, bazana hano muri salo bararira, barikunenga. Umugabo arabyumva ati: "Ni ibiki?" Araza ati: "Umwana wacu hano twamubuze." Ati: "Tuvuye kwirukanka ku gisimba cyamutwaye, dusanga hari kano gatambaro aho cyamuririye, n'inkweto niho ziri." Umugabo ata umutwe ati: "Ibi ni ibiki?" Kumbe marayika, mwibuke, yahise aterura ka kana, araza ajya mu cyumba cyako agaterekaho. Hanyuma abandi bararira cyane, bariririsha. Umugabo agira umujinya, afata ka gatambaro ati: "Aya ni amaraso y'umwana wanjye." Marayika yari ari hano na ka kana, arangije agatereka aho ngaho, arigendera. Umugabo yararize disi, amashereka yikora atonsa, kandi nyamaza atari n'umugore. Hanyuma abandi bakomeza guslayinga, bakajya baseka atumva turamuhamije, yabareba bakisetswa. Yataye umutwe ati: "Aka kana mama wako yakansigiye ari gato, none mundebere n'isezerano yampaye." Yaraje ako kanya agihinguka hano arakahasanga, arikanga cyane ati: "Mwana wanjye, ibi ni ibiki?" Ba bandi nabo bararebye barabibona, baravuga ati: "OK, Imana ishimwe." Ubwo umugabo ataye umutwe, buriya umwana akaba ataranagera hano, byarangiye, imipangu yacu yaciyemo. Ubu ngubu iyi nzu igiye kuba iyanjye nawe twenyine, njyewe na murumuna wanjye, uriya mugabo nawe tuzamwica. Umva, barakomeza barishima cyane ati: "Tugende dupfe kumuhoza, tumuhe pole, tumubwire ko tuzamubyarira, washaka nawe ukamubyarira nubwo ari beau-frère wawe." Abandi ati: "Biriya bigore, Imana we!" Nuko umugabo arakomeza arishima. Umugore yarahingutse hano asanga umugabo ateruye ka kana, baratangira baritotomba jyujyujyujyu, barashyushyu gahoro gahoro ati: "Iki cyana ko twari twakijugunye, byaje kuba byagenda gute? Gifite abazimu cyangwa gifite abadayimoni batuma kidapfa?" Hanyuma nta no kwishima ngo bereke umugabo ko bishimye nyine, basaga nk'abarakaye, bakamubeshya ko bishimye, ariko nyamaza urabona imitima yabo irijimye. Ati: "Muzane hano mbe mufashe." Umugabo ati: "Ndeka nifatire umwana wanjye." Yasigaye hano ati: "Nakubwiye ati ntabwo twakabaye twaje tutarabona ko cyapfuye, ariko n'ubundi ndashaka undi mupangu." Hanyuma barakomeza barashwana, basubiranamo n'abagome, ni uku basubiranamo. Nkwibutsa gukora subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, nguhaye ikaze, kandi niba waramaze gukora subscribe ndagushimiye cyane. Kora na like, ukore share, usharinge n'abandi, uduhereze n'ibitekerezo, kandi urebe iyi nkuru uyirangize. Nuko umugabo yaraje muri salo bari kwikinira n'akana ke, wa mugore ahita aza ngo: "Chéri, Imana ishimwe disi kuba akana kacu, agakobwa kacu kabonetse. Gusa urabona akana kacu hano kararakaye nubwo katabasha kuba kavuga buri kimwe." Umugore ati: "Chéri, wampaye umwana se nkaba muteruye, cyangwa ukaba ugiye nkaba nganira nawe, ko nanjye nka mama we nari namubuze." Araza, umugabo akimara kugenda ikigore cyaragateruye kiragatoteza cyane ati: "Noneho ubumenya ndaguta muri toilette, kuko ibintu nkoreye numvaga iyi nzu yose igiye kuba iyanjye." Umugabo yahise aza hano mu modoka, akigera mu modoka yiwe yasanzemo wa mumarayika watabaye akana, atangira gupanika, agira ubwoba ati: "Wageze mu modoka yanjye gute?" Marayika atumva: "Tuza mbe nakubwira, uriya mugore wawe ntago ari mwiza." Amubwira byose ukuntu byagenze, aramusobanuza ati: "Ni gute atari mwiza?" Ati: "Umugore wawe niwe wakoze buri kimwe. Reka ngusubize inyuma nkwereke. Bahise badusubiza inyuma batwereka uko buri kimwe cyagenze. Aramubwira ati umugore wawe yazanye akana hano, we na murumuna we baragata, ndi kureba bazi ngo ntago mbareba. Ni uku byagenze, bamaze kukajugunya nanjye nari ndi kubareba disi, bakagira ngo ntago mpari, kandi nyamaze nari ndi kumwe nabo ubwo babigambanaga inshuro zirenze imwe. N'ubu bari bagiye kugata muri toilette, ariko ninjye wakarokoye. Umwana wawe bamugambaniye inshuro nyinshi, nanjye ubwanjye bakampirika. Dore uko byaje kuba byagenda ubwo wamusigaga. Ati akana n'ubu yongeye aragaterura, ari kumwe nako ahantu ku mukokwe, agiye kukajugunya mu mazi. Hanyuma umugabo disi ntabwo yari ari kubyumva. Baje hano barahagarara baramurebera, ati dore wa mugore wawe wahoze uvuga, ntiwamusigiye umwana uvuga ngo aramufasha, ngo ni umuntu mwiza, ngo ntabwo amufata nka mukase cyangwa ngo amufate nk'ishyari. Umugabo disi yarumura avuga ati ntabwo nari nzi ko nashatse ishitanikazi rimeze kuriya. Ati none se waretse nkajya gushaka polisi? Marayika ati polisi ntabwo ari ngombwa, icy'ingenzi ni uko umwana agomba kurokoka. Nuko umugabo yahobeye marayika, arangije kumuhobera ati ninjye burya wakwerekaga buri kimwe ubwo bari bagiye kumujugunya umwana wawe. Hanyuma arangije ati none se kuki uri kwanga ko njya guhobera, kuki uri kwanga ko njya kubirega kuri polisi? Umugabo ati rwose ndajyayo. Marayika ati byihorere n'ubundi ntabwo ari ngombwa, icy'ingenzi ni uko umwana wawe ahari. Ako kanya umugabo akitotomba, marayika yahise yigendera. Umugabo ati ariko n'ubundi kuba mbonye aho bagiye kuntera umwana, ndi bube najya kuri polisi. Umugabo yanze kunyurwa, umwana hano barimo baramukinisha, bari kumuseka, bari kumukwena, ati n'ubundi wowe tugiye kukujugunya wa cyana we, kuko nta kintu na kimwe umaze muri ubu buzima. Ati se mbanze umutwe cyangwa mbanze akaguru? Umwana disi agaseka azi ngo ni ibintu bya danger, ni ibintu byiza. Hanyuma baramutoteza cyane, ati utubuza uburenganzira bwacu mu rugo, utuma tutitabwaho, uko bagufata ni mukuru ni murumuna wanjye wakabifashwe. Ako kanya kigiye kumujugunya, barakwereka polisi ubwo yari agiye kumujugunya, yahise ihinguka aho ngaho, polisi iri kumwe n'umugabo we. Umugabo ati ubushitani bwawe nari mbuzi, ariko ntabwo nari nzi ko ugeze hano. Wanyiyoberanyaho akenshi, umurumuna wawe akanyiyoberanyaho, kumbe iyababyeyi mwese nimwe muri abagome, muri abantu babi, nta kintu cyiza na kimwe mwifuriza umwana wanjye. Umugabo yarabatutse arababwira ati buri kimwe cyose mwakoze na buri kimwe cyose mwapanze ndakizi, nabaga mbizi. Umwana wanjye afite marayika umuyobora, mwebwe ibyo mukora sinzi ibyo ari byo. Hanyuma arangije kubasomera, disi barumiwe, baravuga ati burya nta hantu na hamwe ushobora gukorera ikintu wihishe, uko byagenda kose. Nkubwira ngo ntugakore nabi cyangwa ngo uhemuke, kabone n'ubwo wowe uhemukira uruhinja rutavuga, haba hari marayika ushinzwe kururwanirira. Jya wirinda guhemukira inzirakarengane kuko ziba zifite abazirwanirira, kabone n'ubwo mu isi baba badahari, ariko mu ijuru bohereza ingabo ku bwabo. Hanyuma birangiye abo bakobwa, umukobwa na mukuru we, nuko babafashe amateka babatwara gutyo, ibyabo birangira gutyo. Mujye mwirinda guhemuka, kabone n'ubwo waba uri mu bwihisho, igihe kiragera ukagaragara. Nkwibutsa ko iyi ni Kevin TV One, kora subscribe, ukore share, ukore like, utere comment, utubwire uko wumvishe iyi nkuru, dukomeze kukugezaho n'izindi umunsi ku munsi.